akeneye amafaranga ye ndarahamagara sasa byaroroshye nimero ya purake y'umuntu yibonye akenshi urayitanga bakabanagwa na nimero ya telefoni yiwe simbabeshya mwese gato mu telefoni ye muraho nisenge tuvugana hosenge hari akana gato bita uni mwa mwaratwaye ejo bundi ese ako kana nakabona ufite amafaranga amafaranga y'ikizi nde tangiye nduguze ari se nimero ya telefone vanye n'ubwo ufite amafaranga ese ubundi urindi kitangaye piri ubwo gena ngo byose bikenewe ndongeye nkubaze ari hehe murumuna wanje ariko mana murumuna wawe kumbe cyaca na kikibobo kazi yanzererezi uri mwene wacyo telefone ayishyira hasi yaje gusanga bano bantu kuvugana nabo ntabwo bikora hakora inyundo iyi nshinzi kazi irankupye arikomereza bakisa nta mbabazi arangije aramugonga mu muhanda rwagati agonga ibanda ayaya umuntu ngonze ngiye kumuvunagura we ndasa yaraka y'amashanyarazi aya mashanyarazi aramuswingaraza aramu nuko mushiririza aramusinziriza yamukomeza amashanyarazi arangije amwambika umugozi mu ijosi ubundi tekinike zo guhana ni nyinshi aramu bari bakwambika umugozi mu ijosi yamwambitse umweko njyana hari murumuna wanjye bakigoryiwe araniga ewana yaramunize vuba vuba ihute yazengurukije arizenguruka ceceka ivuga byinshi njyana hari murumuna wanjye ese uyu mwana baramuhura iki buriya ngo ntakabura inkomoko yaramunize undaca bugufara tuza imodoka bayigendamo bakise nta mbabazi no masi nta mbabazi baramutwara yewe wibeshye kandi rwose ni uriya murumuna wawe twahuriye ahantu kuri hoteli asigaye turatandukana kandi rwose ngomba guca ntwaye ndagira aho ngaho mwere buriya kuba ntwaye gutya urimo uraniga ndaza kugira ngo aho mwere urimo uraniga cyane ndaza guhwera urushyi ceceka funga kinwa ego karamuniga nanone aramuniga nta mbabazi nta mikino arayikandagira arayikandagira ngira ngo asigo ibyo birakora ibyo ntabwo bikora ni hahandi niyo yayo mvuga ni indwanyi kazi ni indwanyi kazi wagikobwa we arahonda aramudundura aramudundura ndaracyamuniga ndakuniga iyo ngira sinakuniga ni indwanyi kazi ni indwanyi kazi ni ngo wakwiteza ishimwe diyane ni uku yakugira yewe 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 cyuma avuna imbavu akivuna urubavu yambaye gakondo nticyumva ubwo ni indwanyi kazi arakiniga fata ingoto bagwa hanze yesi yewe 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 umukobwa umukobwa amaze iminsi mu gihome avuye madiride ntiyumva n'ubundi akazi ke cyanze kumva yitonze akaboko aragafata fata akaboko yitonze avuna igufwa ry'inzererezi avuna inzererezi igufwa ureba yitonze inzererezi yanze kumva fata akaboko yitonze arakonyora nta mikino ihari nta mbabazi ikigo rye gusa akeneye ko ari umunaka kirahwera nta mbabazi nta mikino akeneye ko ari umunaka bantu mwihaye ngo nakuki ngo ngiye ngo nanakarera urerurere ibiki urerure ibiki feri ya mbere mayibobo muri butu abika inzererezi